Yes, ni LesRwema Solutions. Reka mbashimire mwebwe mwahisemo gukurikirana ibiganiro tubategurira hirya no hino aho muherereye mukaba mwumva ururimi rw'ikirundi ndetse n'ikinyarwanda mukaba muri kuri social media mukurikirana ibiganiro nkunda gushyira kuri iyi channel yitwa LesRwema Solutions. Uyu munsi ikiganiro nabateguriye kigendanye n'ibindi bibiri imperutse kubategurira. Icya mbere cyavugaga ku mpamvu abantu bakwanga. Twaboneye hamwe impamvu 15 zituma abantu bakwanga cyangwa se zigutera wowe kwanga abandi. Impamvu ni nyinshi cyane ariko twari twaselectinzemo izigera kuri 15. Birangiye rero muri zo kubera ko hari harimo ishyari riza ku isonga mu mpamvu nyinshi zitera abantu kwanga abandi, nayo tuyidevelopamo ishyari. Tuza kureba impamvu zitandukanye zituma abantu bagirira abandi ishyari cyangwa se nawe ubwawe bakakugirira ishyari, kimwe n'uko nawe bitakubuza kugira abugirira ishyari. Byose hagamijwe kugira ngo tubyirinde, turebe ukuntu twabikontrekara noneho tugakomeza kubivana mu nzira, kuko bituma byitambika bikuba ku rukuta mu nzira tunyuramo y'iterambere, inzira mva bukene njya bukire, ari byo dushaka gukemura. Ikibazo gikomeye cyane ushaka gukemura dukoresheje iyi channel ya LesRwema Solutions. Uyu munsi rero kubera comments mwatanze muri ibyo biganiro byombi uko ari bibiri, twasanze ari ngombwa ko tubategurira ikindi kiganiro kivuga ngo kubera iki, kuko twaje gusanga abantu bagufitiye ishyari baza kandi no gutanga comments zitari nziza ku biganiro ugira, ku maposti ugira, aho wanyuze hose kuri social media. Noneho uyu munsi turarebera hamwe impamvu zitandukanye zitera abantu gukomentinga mu buryo buri negative ku bitekerezo byawe hirya no hino ku ma social media. Reka rero dutangire muri iki kiganiro nkubwira ko impamvu yawe impamvu ya mbere ituma kuri social media kuri post yawe cyangwa mu kiganiro wagize bakomentinga mu buryo buri negative cyangwa bagutuka, impamvu ya mbere nuko ikiganiro wakoze cyabakomerekeje cyane. Wakoze ibintu nubwo byari positive mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko byabakomerekeje, bityo rero kuko icyo kiganiro cyawe iyo post yawe yavuze ibintu bibakomeretsa, nta wundi musaruro uza kuko nta wundi musaruro ushobora kuvamo. Igikurikira ni uko bandika ibitutsi, bandika ibintu biri negative kuri post cyangwa kuri comment yawe muri icyo kiganiro. Cyanze bikunze baraza bagutuke cyangwa bandike ibintu biri negative bitewe n'uko post yawe cyangwa se ikiganiro wakoze cyangwa video wakoze yabakomerekeje, nta wundi musaruro uri buturukemo uretse ko bamwe bagira ubwenge bwinshi bakakwihorera bakicecekera, ariko abandi byanze bikunze barandika negative comments, baragutuka, baragira ibyo bashoboye byose kugira ngo nawe bakwishyure ko wabakomerekeje. Ikiganiro wakoze gishobora kuba cyari mu dordre general, hari abari bubyishimire birumvikana, ariko uriya mugabane wakomeretse byanze bikunze urakwishyura ukomentinga mu buryo buri negative. Hanyuma impamvu ya kabiri itera abantu kugutuka, kwandika ibi negative comments n'ibindi byose kuri posti wagize, ku kiganiro wakoze, ku magambo wanditse, ku butumwa watanze mu kiganiro wakoze, ni ukubera ko bagufitiye ishyari. Si uku kugirira ishyari nkawe personnel, ahubwo n'ubusanzwe ni abanyeshyari. Kubera rero ko basanzwe bagira ishyari mu buzima bwabo bwa buri munsi, byanze bikunze niyo batanasoma n'ibyo wanditse baratangira bandika amagambo mabi, amagambo atuma batuma noneho ugaragara nabi cyane mu maso yabo wari wandikiye, mu maso yabo ikiganiro cyawe cyabwiraga, mu maso y'abakureba, mu maso y'abandi. Barakoresha uko bashoboye bandika ibituma babandi bakureba ugaragara nabi mu maso yabo. Ibyo ngibyo nibyo bishobora kubashimisha, kuko banditse bakuvuga neza
nta byishimo babona nabo nibo bashakira naho ngaho bashakira ibyishimo indi mpamvu ya gatatu rero ituma bandika negative comments ituma bagutuka ituma bagukritika kuri comments wanditse ku kiganiro wakoze ku magambo wanditse kuri social media nuko basanzwe bafite urwango muri bo bafite ikintu cy'urwango nta bundi buryo bashobora kurugaragaza batabizi keretse kuza bandika ibintu bikuvuga nabi ibintu bivuga amagambo mabi cyane kuri post wanditse kuri statement wanditse ku kiganiro wakoze kuri social media byanze bikunze bari buze bakubwira nabi bagutuka kugira ngo bakugaragaze nabi mu maso y'abakureba kuri iyi mihanda hari indi mpamvu rero iba mu bantu nubwo atari benshi cyane ituma bandika negative comments ku biganiro ku ma comments kuri message watanze kuri social media nukubera yuko bari abantu bakeneye kwitabwaho bakeneye ubitaho barashaka kugaragara bambonye nange bambone ko mpari kuri iriya social media kandi ikintu gituma abantu bakwibazaho byanze bikunze bakumva ko hari nukuba wavuze nabi nuko wagize negative comments nukuba wanditse ibintu bitesha agaciro abandi cyane cyane abakoze ikiganiro runaka abakoze post runaka abagaragaje igitekerezo runaka muzabibona mu kiganiro runaka aho bari gutuka umuntu cyangwa nange bari kunuka ntabwo bigarukira ahubwo uwihaye kumvuga neza iyo hasi muri comment nawe bajyayo bakamutuka gutyo gutyo niyo mpamvu bitera bano bantu barashaka kwitabwaho cyane kuko ntibagaragara barashaka nabo bamenyekane barashaka sinzi mvugo zaduse kuri iyi mihanda ngo iyo umuntu ashaka gutwika agera kugeza uko ashoboye kugira ngo avuge ibigushama abandi avuge ibituma umuntu agaragara nabi kuri social media kugira ngo bashobore kubitaho hari impamvu nyinshi zitandukanye zishobora gutuma abantu bakenera kwitabwaho muri iki kiganiro reka mvugemo nkeya kugira ngo mwumve n'igitera abantu kumva bakeneye kwitabwaho baba bitwara muri bo nkaho ari abana muzareba umwana mutoya ni ukenera kwitabwaho akantu kose ari gukora utuntu twose arimo akenera ko hagira umuntu umwitaho cyangwa se mama amwiteho cyangwa se papa amwiteho cyangwa umukozi amwiteho umwana uko ari kose ahora agerageza gukenera ko bamwitaho agenda bimushiramo buhoro buhoro uko agenda aba responsable ariko hari abantu barinda bakura mu yindi forme bashaka ko n'abandi bakuru babitaho nguko uko babigenza bahitamo kugaragara nk'aho ari abana batoye indi mpamvu ya kabiri niko bimeze nkuko ijyanye ni ya mbere mu bana mu rugo tugishyize mu bana mu rugo twareba yuko abana bato cyane ubagereranyije n'abandi bakuru bari abato cyane bakenera kwitabwaho kurusha bakuru bakenera attention y'abandi y'abantu bakuru kurusha bakuru babo bagahora bigaragaza gutyo niko no mu kazi bigenda abakozi bari ku rwego rwo hasi cyane uhora cyangwa ruringaniye bahora bashakisha kwitabwaho cyane n'abayobozi ngo bamenye yuko bahari bakigaragaza ukuntu kudasanzwe nkaho gukora akazi ubwabyo bitari bihagije hanyuma abantu bahora bumva nta mutekano bafite bityo bagakenera ko abantu babitaho ngo bagaragare bamenyekane impamvu nyinshi nazo zibatera gutyo kugaragara kumva bakeneye kugaragara kwitabwaho iyo ngiyo nayo irimo yo kumva nta mutekano bafite hanyuma akaba n'iyindi yo kumva nta muntu wababonye hari abantu bakunda kugaragara cyane imbere y'abandi muzabibona mu rusengero abantu benshi bafite nk'inshingano bakeneye ko abaturage baje gusenga bababona agahitamo kwambara imyambarire itandukanye sino mu rusengero gusa no mu isoko n'ahantu hagendwa n'abantu benshi uzasanga umuntu yambaye ukuntu kudasanzwe kugira ngo buri wese amubone that is why impamvu ni nyinshi cyane
hari no kwigirira icyizere gikeya icyo bita self esteem cyangwa se estime de soi kwigirira icyizere gikeya bituma ushaka ko abantu bakubona hari ngo cyakizere kiyongere ntabwo nzi impamvu abantu babigenza gutyo ariko nanone kumva nta gaciro ufite mu bandi nabyo bishobora kugutera kumva ushaka attention ushaka kwitabwaho n'abandi no kimwe no kwibwira ko abantu baguha gaciro udafite bataguha gaciro bagutesha gaciro kandi wowe wumva gafite ariko utekereza nabyo bishobora gutuma gutuma utekereza gutyo turagarutse rero mu kiganiro impamvu abantu batanga negative comments ku kubintu upostinga cyangwa se kubiganira ukora kuri social media twari tumaze kubona ko hari impamvu ituma abantu bakeneye kwitabwaho kurusha abandi nabo bashobora kuza kugira bakwandika bavuga ibintu bibi cyane kuko nibyo abantu bari bwitewe cyane kurusha igihe banditse ibintu byiza indi impamvu rero nk'iya gatanu yatera abantu gushyira comment mbi cyane ku kiganiro wakoze ku kiganiro watanze kuri comment nawe wanditse ku bitekerezo byawe wasangije abandi kuri social media nuko uba wabakomerekeje mu bintu uvuga ushobora kuvuga ibintu kuko abantu bwira batandukanye bashobora kumva bakomeretse muri bo hanyuma iyo mamaze gukomereka rero mu buryo bwiza bwo projectinga mu bitekerezo byawe watanze hari ibibarejectinga cyangwa se nabo bumva bashaka kurejectinga ibyo wanditse nk'urugero natanga icyo gihe bumva bagomba kwandika ibintu biri negative bijyanye kubijyanye n'ibyo watangaje kuri social media kugira ngo bashobore kukwishyura igihe bashaka kumva kwiyumva banezerewe mu mutima wabo kugira ngo bagarurire bigarurira ibyishimo bateshejwe n'ikiganiro cyawe cyangwa se ni na comments wakoze cyangwa n'ibintu wanditse ni uburyo bwiza bwabo bakoresha ikindi kintu maze kukivuga hirya gishobora gutera abantu kukwandikaho ibitekerezo bibi cyangwa se negative comments n'ubundi buryo butandukanye bagendeye ku kiganiro watanze cyangwa post cyangwa video wasangije abandi kuri social media aba bantu bumva bafite agaciro gake batigirira icyizere gihagije uburyo bwo nyine bafite ni gukritika abandi ku bitekerezo byabo bituma babyishimira cyane cyane ko baba bazi yuko bari kukuganisha mu murongo wo kurebwa nabi nabo wageneye ibitekerezo byawe nabo icyo gihe bakoresha uko bashoboye bakandika negative comments hari uku kwishyura indi mpamvu barashaka kwishyura kukwishyura bigendeye kuri bya bindi namaze kubabwira by'uko abantu bashobora kumva bakomerekejwe cyangwa se waba babaje mu byo wavuze cyangwa wigeze kuvuga ahantu bagira amahirwe rero bakakubona ahantu barashaka kukwishyura bityo bakandika hari ibintu kwishyura sinzi niba biri kumvikana neza mu gifaransa bakunda kuvuga kubyita ngo règlement de compte barashaka kwishyura inabi batekereza ko wabagiriye bakwandikaho ibintu bipfuye bibi cyane kuko bagize amahirwe bakakubona nta handi bari buzagukure babonye ahantu wanyuze kuri social media hari ahantu watanze ikiganiro hari ibintu wanditse noneho bakubonye rero bagucurwaho bagira ngo bakwishyure bya bintu wabakoreye bya bintu se bagukekaho bya bintu bagutekerezaho ariko babuze uko babigaragaza ngo n'abandi bantu babyumve babimenye ahitamo rero guhera ku kiganiro wakoze guhera ku nteruro kuri video wakoze bakandikaho ibintu byose bipfuye bagutuka bakwandikaho ibintu biri negative kugira ngo bumve banezerewe mu mutima wabo babe mbese bakwishyuye iyindi mpamvu ishobora gutera abantu kwandika ibintu bipfuye kuri wowe ku biganiro wakoze wasangije abandi kuri social media ku bintu bitandukanye ku ma video wakoze nuko baba batekereza yuko
no nuko ahubwo badashobora gukemura amakimbirane bafite iwabo muri bagenzi babo no mu ngo zabo uburyo bwose bafite bwo kutihanganira abandi ntabwo abantu bashobora bihanganira abantu badateye kimwe abantu badatekereza kimwe abantu mu bantu babana noneho ibyo byabo byarabananiye bitaraba byarabazengereje babona umuntu wundi wenda batekereza we ko abikora neza kubarusha bagahitamo kwandika ibintu bibi ku kiganiro cyangwa kuri video cyangwa ku gitekerezo cye yatanze ahantu kindi gikomeye cyane kandi giteye inkeke gitera abantu kwandika negative comments nuko mu muco wabo busanzwe ni abo twita bullies barakubulinga wa nibo bavuga ngo bu awuciye hose baraguhindura baragurwa amenyo batazi n'impamvu nta n'ikintu wakoze iyo bakubonye bubatera isereri niko bateye abantu mu buryo butandukanye hari igice kinini cy'abantu bumva batakwishima igihe batari guha induru abandi bantu ngayo nguko rero turagenda tugere ku kindi kuyindi impamvu itera abantu kwandika negative comments baba bari muri mood mbi cyane bamerewe nabi ntabwo bishimye ntibanezerewe babonye amahirwe yo gutuma banezerwamo gakeya noneho bahitamo ako kanya kugutera kukuburinga kugira ngo bishime nuko bakwandikaho ibintu bibi nuko bagutekerezaho ibintu bibi bitandukanye nibyo wavugaga bitandukanye nibyo wanditse barashakisha ibyishimo muri bo kandi iyindi impamvu nsorezaho nuko abantu bakunda kuba different kuba batandukanye n'abandi ni ikintu kizi kingiki cyo rwose hari abantu benshi bifuza mu buryo cyangwa mu bundi barifuza kubaho batandukanye n'abandi iyo bagize amahirwe rero bakabona abandi ibintu byose bavuze arashaka kuko azi neza yuko yikundira kubaho atandukanye n'abandi aravuga ibitandukanye ahitemo kwandika negative comments ku byo wanditse arashaka kuba different mu bitekerezo byawe niyo muri we yabazi neza ko uri kuvuga ku ibara ry'umutuku abibona ko ari umutuku ikimubera cyiza nuko avuga ibyo umukara kuri ibyo bitekerezo watanze agashaka kuba different ubundi byo ntabwo ari bibi ku bantu bateye gutya ingingo ya nyuma kugira ngo umuntu yigaragaze nkaho atandukanye n'abandi ku bantu bateye gutya byo niyo wakora ibitandukanye gute niyo wagira ibyiza bimeze gute kubera ko imiterere y'uyu muntu ariko ateye azandika negative comments azavuga negative comments ku bitekerezo byawe kuri video yawe ku bindi byose hari impamvu haramutse hari iyindi impamvu utabonye muri iki kiganiro kubera yuko ikiganiro kiba gifite iminota mikeya si uko izi ngizi ntanze arizo zonyine gusa liste ntabwo iri exhaustive nawe ubwawe ujye muri comment section wandike iyindi mpamvu ubona n'undi yandika indi kugira ngo tubiteranyirize hamwe mu minsi izaza tuzashyiraho website yitwa LesRwemaSolutions.com/ ntabwo nzi extension nzahitamo ariko izabarirerwemo solutions tuzakora imyandikire tuzandika ibintu byinshi cyane ibi bitekerezo bibe kuri iyo website mujye mubisangaho nabyo musome birambuye atari nk'uko nguko mu kaganiro gatoya ndetse bizageraho nge nandika ibitabo bitandukanye abantu mu bisange nko kuri Amazon cyangwa mu bundi buryo butandukanye byaba biri soft ibiri hard copy mu bisange mu library ahirya no hino hatandukanye mu byigurire mutunge ubumenyi kugira ngo buzafashe abantu banonaha nabo mu bihe bizaza gutera imbere bava mu bukene bagana mu bundi reka rero mbashimire kandi mbifurize ishya nihirwe kubashoboye gukurikirana iki kiganiro mukakirangiza niba ari ubwa mbere muhawe ikaze kuri Rwema Solutions mwihutire gukanda kuri subscribe kugira ngo tubagumane nk'abanyamuryango nk'aba members b'iyicano ikindi mwibuke gukanda like
share kubigira ngo bigere ku bandi bantu inshuti zanyu nyinshi kandi muri comment mujye mudasangiza ibitekerezo byanyu bituma tubitegura ibindi biganiro bifite kandi kamaro kurusha iminsi yose igihe iyi cano izamara ntabwo kizwi ni igihe kitazwi kuko bibaye byiza yagumaho n'igihe ngewe naba ntariho akagira abandi bayikomeza kugira ngo ikomeze kugirira isi n'abayituye cyane cyane bumva ururimi rw'ikirundi n'ikinyarwanda bikabagirira akamaro mbasezeyo mbifurije ibyiza kubo bwije muramuke murara haryana abo bukeye namwe muramuke mwirirwe neza mukora ibi bafitiye akamaro ibi bifitiye sosiyete nyarwanda cyangwa iy'abarundi n'isi yose umumaro bye bye.